Viviane Twagira Yezu umwepiskopi wa diocese ya Kibungo ku bushake bw'Imana n'ubuyobozi bwa Kiliziya ku isi tumaze gusenga no kugisha inama dushingiye kandi ku ngingo ya 515 y'igitabo cy'amategeko agenga Kiliziya mu gika cyayo cya kabiri twemeje kandi dutangaje ku mugaragaro ishingwa rya paruwasi Remera kuri uyu munsi w'icyumweru ku munsi mukuru wa Kristu umwami w'ibiremwa byose tariki ya 26 Gushyingo 2023 ikaba iragijwe mutagatifu Kizito. Umunsi mukuru wa paruwasi uzajya wizihizwa ku itariki ya 3 Kamena za buri mwaka. Paruwasi ya Remera igizwe na santarari Bisenga yakuwe kuri paruwasi Kabarondo, santarari Gasetsa, santarari Remera na santarari Rurenge zakuwe kuri paruwasi Katedrali Kibungo. Icyicaro cya paruwasi giherereye muri santarari ya Remera, akaba ari naho icumbi ry'abapadiri bayitumwemo riri. Bikorewe i Kibungo kwa 26 Gushyingo 2023. Amashyi ni mu nzu.